Nitwa Rutagambwa Martin, iwacu kavukire ni Nyanza, ari naho kavukire ka Rayon Sport. Umupira rero sinavuga ngo nawinjiyemo ryari, nawuvukiyemo, kuko papa yitwaga Rubirika Petero, akarabaye kapiteni w'Amaregura, kandi Amaregura yari ikipe y'Umwami Rudahigwa, ari nayo yaje kuvamwo abari bayigize baza kuza muri Rayon Sport gukomeza mu buyobozi, noneho kugeza ubwaje guhindura izina nk'uko za evenoma politike zabaye mu Rwanda, igeza kugeza igihe yitwa Rayon Sport, kugeza igihe twaje kuvuka natwe dukurira muri iyo environoma ya football, tangira tugarura imipira hanze y'ikibuga, nkina muri junior, nkina mu nkuru. Urumva uko ibintu byo byari byo umupira muri rusange wo mu Rwanda byaba ari muri Rayon Sport ubwawo nk'umuryango, ibyabaye hafi ya byose ndabizi. Hari muri 82 na 83 kuzamuka kugeza za 88 nza mu Matare amvanye muri junior Rayon Sport, hanyuma ninjiye mu nkuru nakinnye match zitari nyinshi kuko ni umwaka wa 90 habamo izira evenoma nyine zajemo gutera kw'inkotanyi, gufunga ibyitso. Iki gihe twe twari abantu b'abajene bakiri batoya, hanyuma biba ngombwa ko bacu baduhungishiriza i Burundi, bo barasigara ariko twe turagenda. Bamwe bamubuza guhitamo kujya ku rugamba, abandi bagaruka mu Rwanda. Kugeza igihe nyine haje kubaho na Jenoside, barapfa, ariko jyewe nagumye i Burundi. Ariko hagati aho ngaho kuva 93 natangiye kugaruka mu Rwanda. Nka match ya nyuma yabaye kimwe cya kanahari cya eliminatoire Rayon Sport yakinnyemo na El Hilal, je pense, kuri Stade Amahoro. Iyo match narayirebye, iyo match narayirebye, na nyuma nakomeje kuza hano. En fait nka Jenoside itangira cyangwa se indege ya Habyarimana Rosis igwa, ngene navuye hano Rutru ngi Bujumbura. Urumva rero ko hafi ya byinshi ndabizi. Abanyarwanda twese uko twumva uko bagiye bahindura amazina, baba ari aba Interahamwe, Sederi, Inkotanyi, Teri, PSD, MDR, Abahutu, Abatwa, Abatutsi. Iyo ni ikintu kigize Rayon Sport nk'umuryango. Icyo gihe cyose kuva nabaho jyewe sinigeze mbona muri Rayon Sport habamo icyo kintu cy'amacakubiri. Oya, ntabwo byigeze bibaho. Ntibyigeze bibaho, yenda nuko mbere ya 94 habayeho ikintu cya politike cyari kigizwe n'abantu umuntu yavuga ngo nabo mu kazu b'Abanyagisenyi n'Abanyaruhengeri, ku buryo umuhutu n'umututsi bo mu karere bo muri utu turere tundi tutarimo Gisenyi na Ruhengeri nta kintu byari bivuze. Abantu bari kimwe rwose, n'ibibazo byari bimwe. Hanyuma n'icyo gihe cy'Inkotanyi zitera ngira ngo yibuka bafunze Abatutsi, bafunga nabo bita ko ari ibyitso. Ni ukuvuga ngo nabona Abahutu badashaka cyangwa babona ko batari mu ngengabitekerezo runaka. Kuva icyo gihe cyose ngira ngo wayibonye hahise havuka ayo mashyaka nahoze nkubwira, za MDR, za PR, za nde, abo bose bavuka bari bafite ibitekerezo byo gushaka kwigaranzura akazu, kandi bari bafatanije no mu buyobozi bwa Rayon Sport. Nuko byari bimeze.
byaje guhinduka muri za 94 batangiye gukurukirita bafata politike buri igira ibyayo bafata abantu bari muri PR bacamo kabiri bavuga ngo hari PR power muri MDR bacamo iri modere niri ibogamiye kuri ingenga bitekereza ya genocide naho byatangiye gufata iyo sura ariko ngirango ribuka sinzi mwe muracyari batoya hano mu mihanda abantu bafunze imihanda hari icyo bita abakombozi abakombozi na abantu bo mu ishyaka rya PSD bari bavanze n'abanyenduga ubwo bwa rubundi bwoko bwaje butakibarirwa mu bwo dusanganywe amfite harasigaye ibice bibiri Rukiga na Nduga Rukiga yari abantu bitwa ngo n'amamvu babisakazo babisakazo kuko yako ntago bahuriragamo nubwo harimo benshi babakiga ariko abo bantu bose nabo ntago bari bahuje imitekerereze niyo mpamvu haje kuzamwo akazo na abantu bari bakubiye muri ubwo buyobozi bashyiraho amategeko apfuye nkariya yose yabayeho abandi basigaye bari abantu baba modere barwanya izo politike mbi hanyuma rero muri genocide ukuntu yaje gukunda no gushoboka bayikanguriye abantu akubwira ati niba ushaka kugira ngo utware ibya Martine urasabwa kumwica urumva rero kubwira abaturage bakennye ukababwira ko baza gutwara inka z'uyu cyangwa isambu y'uyu ariko urabasaba ko we babanza bakamwica urumva ni ibintu byoroshye cyane cyane muri transport ntakigeze kihaba rwose na murego bajyaga bavuga ngo ni umurasiste yaje gufungwa arafungurwa agaruka muri Rayon Sport nta kibazo cy'ivangura ry'amako kigeze cyo muri Rayon Sport haba mbere ya genocide haba na nyuma yayo kuko nyuma yayo ndi umwe mu bantu bafatanije n'abandi kongera kwibyutsa nta kibazo cy'amako ubundi kijya kiba muri Rayon Sport keretse mu minsi yashize byigeze gushaka gusa nk'aho hari abantu bashaka kubaka mutuntu nk'utwo ariko navyo ntago byakunze byakugora kubaka ikintu nk'iki urabona hano hari imeramwe hano hari umusederi hano hari inkotanyi hano hari PR hano hari FPR hano hari inkotanyi abo bantu mu bisanzwe twese iyo duhuye tuganira kuri Rayon Sport ko n'umuryango uduza kandi dukunda kimwe iyo watatse yaba ari umusederi yaba ari interahamwe yaba ari inkotanyi yaba ari iki twese turahaguruka turwana ku muryango wa Rayon Sport ntaki rero nta politiki ushobora gukorera muri Rayon Sport ntabwo bishoboka kuko ntibashobora kukwemerera ntabwo bikunda tuyikunda kimwe kandi tuyikunda ku rwego abantu bamwe dushobora no kuyitangira mu buzima ubwo ari bwo bwose ntabwo rero ushobora kuduhamagara ngo tubogamire kuri politiki ni oya ntabwo bikunda Rayon Sport dufite uburere twavutse dukuriramo ntabwo ikora politiki buriya biragoye yuko waza ngo uri mutuhure n'umututsi mwice mbese ubu ntiduturanye uko ntawe urakwica se nta n'ura gukubita birasaba kuba hari uwakubeshye kubera inyungu ze runaka kugira ngo ujye gukorera muri icyo kintu yazanye wowe ukabikoreramo ubifitemo inyungu cyangwa utabisobanukiwe nta n'ubuzima busanzwe mbese hari aho urabona ngo abahutu bacaha abatutsi mucaha tukaba tudahura turahura turanabana no muri Rayon Sport byose turabiganira n'abagerageje kuza muri Rayon Sport bakaza kujya muri iyo sanse ya ideoloji ya genocide turabazi ntabwo ari nta nubwo ari na benshi ariko turabazi bavuyemo baragiye gusa icyo nuko muri Rayon Sport ntawe ukorera muri politiki ntawe kuko reka nkwereke buriya hari inzira ushobora kumva ibitekerezo bya Hutu Power genocide abarescape
FPR ari amashyaka yose kuyareba n'ibyo bintu byose umva byawe n'abafunzwe n'abafunguwe n'abababariwe na twese duhurira muri Rayon Sport umurongo wa politiki waduha tukawuhuriraho n'uwuhe ntawubaho ariko Rayon Sport rero kuna ari umuryango ukomeye cyane niho hantu honyine abantu bahura bagasarana nta wigeze asaba n'imbabazi cyangwa se ngo muhendahende buri wese arijyana nta nyungu iba muri Rayon Sport nabaza kuyoba rimwe na rimwe baza bagatera ibibazo nabibeshya kwirimo ntayo inyungu ya mbere ni ibyishimo rero abo bantu bose bahuje ubanza umve icyo kintu kibahuza kikabahuza nta uryo ndurwa kikabahuza buri wese asakrifiye amafaranga na minerivale y'umwana ukayitanga kugira ngo icyo kintu kibeho mukagihuriramo mutyo mu gihe cya genocide 94 yakorewe genocide yakorewe abatutsi ndumva umenya mbyibuka umuntu wari perezida icyo gihe ari Kanamugire Joseph vice perezida wa mbere yari Sekamonyo Venuste vice perezida wa kabiri yari Mathias ya trezeri yari Itangishaka Bernard noneho sekretari icyo gihe ari nawe wari preparateur physique yari Rudasingwa Jean Marie kugira ngo babyarimana nabigira ashobore gutumira Rayon Sport yari yararokise umwe mu bareyo bari populaire witwaga Rutaganda George yabaye vice president wa Rayon Sport muri genocide ari vice president w'Interahamwe byaraboroheye barayitumira ariko nabo ntago bageze ku cyo bashakaga ko icyo bashakaga uruhande rumwe kwari ukushaka kwigaragaza ko afasha ikipe cyangwa akunda ikipe y'abanyarwanda benshi anabemera ko ari byabafasha kugira ngo bongere bamwiyumvemo ariko ntago byari gukunda kuko abenshi ntago bari bashyigikiye iyo politiki nubwo George yagerageje gufasha ubutegetsi bwari buriho ariko ntabwo abayobozi nk'abayobozi cyane cyane ba Rayon Sport bariho icyo gihe ntabwo bari puruke bajya muri ubwo bwicanyi byaranze rero birangira nyine batabishoboye yenda buri umwe ku giti cye mu bantu basanzwe bari muri reyo bamwe bakora genocide abandi bayikangurira abandi barayitabira harimo ibyo bice byose nk'uko nakubwiraga hari abapfuye hari ababishe hari abacitse ku icumu ariko Rayon Sport tujuri bari Rayon Sport nta burya nta kibazo kirebana na politiki cyangwa ubwoko kiba muri Rayon Sport hari umuryango wo kwa Ruterana wapfuyemo abantu babiri umwe yari arbitre international undi yari yabaye umukinnyi wa Rayon Sport umudefanseri bitwaga ba Ruterana umwe yari Ruterana Kamari undi yari Ruterana Jean Marie arbitre hanyuma hari abanyenyanza abandi harimo Rafaire Fatikaramu wabaye umukinnyi wa Rayon Sport akayibera n'umutoza hari abo babyeyi bacu hari ni famiye nyinshi cyane z'Inyanza pa Inyanza gusa nka hari nka vice president nanone Marcel hari Ramutsa Marcel hari Karipo Four Gikondo hari ba Roteribre abariyo benshi barapfuye benshi cyane benshi ntago bagira umubare ubwo umuntu yagutegurira urutonde akaruguha ariko nabwo ntabwo wabarangiza benshi nubwo twari mu gahinda twari tubabaye ikintu cya mbere twahuriyeho ndabyibuka twahuriye kwa Zitoni Pierre Claver umunyamategeko ngira ngo yabaye na secrétaire général wa Ferwafa ku gihe cya basize akayiza nyuma ya genocide buriya ni umwe mu bantu
twafatanije hari mu bari bakijya mu kibuga harimo Murangwa numwe mu bo twafatanije mu kubyutsa Rayon Sport hakabamwo Nshogoza Gerard Rudasingwa Jean Marie nande mu gutangira hari Eustache wari DG wa Bakari dutangira twatangiye turi abantu bakeya batageze ku 10 dutangira tuganira hari rero burya abareho burya ntago bajya kure kubahamagara baya biroroshye hari abakinyi bari baramaze kujyaza barageze Burundi kujya gukinayo barimo ba Karisa barimo basembagare Claude ba Karisa Claude baracibuka vu bagi Burundi Semba na basemba abamisiri bo bari baraguye muri ngira ngo yarakomeje muri zatingitingi ne yaguye uwitwa Ronjini Mukamurenzi bamwiciye igisenyi amakuru numva ntahagazeho nuko ngo ko yarafite umugore w'umututsikazi uhepfa hano kumuhima kwa Simoni witwa Mimi baramukomerekeje wariho yashobye kubaho ariko Ronjini bamwiciye igisenyi ariko nyine bamwica ngo byahako ari umukinnyi wa Rayon Sport hakabamo no kuba arwana kuri uwo mugore bashakaga kwica birangira apfuye umugore bamutera icyuma mu jisho arahari yacitse ku 10 nabandi bari baragiye muri Kongo baragarutse ariko abenshi bari baragiye bahita bakomeza barambuka bajya Bujumbura bajya gukina muri za Inter bari baragiye mu makipe atandukanye bayi medorari b'abakongomani baragaruka baraza turongera turahuza twongera twubaka Rayon Sport cyane cyane ko na FPR imaze gufata yari ifite ikipe biroroha kubera ko ubushake na politiki byari bihari byari kubyutsa imikino icyo gihe rero hari APR yari kinagamo abantu b'abasirikare ba Rudifu ba bamenye sinzi ngira ngo muburisi yo mwamuyo murayifite ba Jean Marie Ntagwabira ba tuboneraho umwanya turokirita n'abandi bavaga za Burundi kuko gihe naho hari crise politique ahubwo abantu bavuye Burundi barimo bamuramira bakatareve bahise bashinga ikipe yitwa Rwanda FC ikomeye cyane rimwe abahungu bari bavuye za Burundi nyine barimo hari harimo bitwa bawironja bari bafite ikipe ikomeye cyane ku buryo na nyuma twaje kubagabagabana irasenyuka bizira muri Rayon Sport abandi bajya muri APR no mu yandi makipe yandi ariko ntabwo kubyutsa umupira byagoranye kubera yuko buri umupira ni ikintu umuntu yiyumvamo akunda none iyo ufite kuba urwo rukundo rufite ukagira n'ubushake n'umwuka ufitemo n'ubumenyi biroroha kugira ngo ibyo bintu ushobore kubigeraho icyo gihe twatangiye nta n'abantu bahembwa amafaranga menshi cyangwa iki gihe umukinnyi yahembwaga $15,000 ntabwo byatugoraga kuyabona ndetse ko habaga hari n'indi mirimo yindi abantu bakora ntabwo bakinaga umupira gusa nk'ubu ngubu usanga umukinnyi yatunzwe n'umupira baga afite imirimo mabanke ma ONG ahantu hose abakunzi ba Rayon Sport ndabasaba gukurikiza amabwiriza n'amahame yo kwibuka bakitwara nk'uko nsanzwe mbazi nibaza ko mu myaka 29 tumaze twibuka nta warengere ngo ace ku ruhande nkaba nkangurira n'abareyo n'abayobozi ba Rayon Sport kwegera abo bayobora bagategura igikorwa muri iyi minsi ijana cyazaduhuza twagira uwo dufasha twagira aho twibukira hamwe
tukaba twakora urugo rugendo rwaho bahisemo nk'abariye tukahurira tugafatana mu mugongo nkuko tugira ubushobozi butandukanye tukagira abo dufasha byaba byiza kurutaho.